ikindi kandi ndashimira Imana yampaye umugabo mwiza. Imana yampaye umugabo mwiza, umugabo w'umukristo, umugabo ukunda Imana, utagira amahimba cyangwa uburyarya. Mbivuze gutyo nyine ariko Imana niyo ibizi. Ndashima Imana kuko yampaye umugabo mwiza, Imana ikampa umuryango mwiza. Imana yampaye mabukwe mwiza na data bukwe n'abavandimwe bose beza bankunda, nanjye nkunda cyane. Imana ibaheze umugisha aho bari, ndabizi bamwe turateranye hano nubwo batari kugaragara, ariko turi kumwe. Imana ibaha umugisha. Ikindi kandi ndashimira itorero Sunrise, katwikubitira amashi twese. Ndashimira itorero SP ko ndabura uko mugira, ariko reka muheze iminiti inga. kansaba umuryango wanjye tambuke. Please allow me to request my family to come forward. Then turabona gukomeza gushima. And then we'll continue sharing our testimonies. Yesu ni mwiza bihebuje, imitima yacu irabihamya, turaririmba ineza none kugeza iteka ryose. Yesu ni mwiza bihebuje, imitima yacu irabihamya, turaririmba ineza none kugeza iteka ryose. Hallelujah. Hallelujah. Josiane nawe utambuke. And Josiane, please come also. Wanasifiwe. Praise be to Mu God. by'ukuri mbanje kubahobera mwese mwese. Truly, I send my hugs to you, all of you. Amashimwe yanjye nabuzana undi yatangirije n'ukuri. Nakomeje gutekereza n'ibintu byose nanditse, ariko nabuzana undi I don't know buhere. even where to start, including all the things that I written on my book. Ishimwe ryanjye riri muri Zaburi ya 103 umurongo wa 1 kugeza kwa 2. My praises are Ndashima nihuta, ntago ngiye ndi butinde. Ntago ndi butinde, ndavuga umwanya mutoya. Icyambere ndashima Imana kuko twese turi amahoro, Imana tubyucijeho turi bazima, Imana ishimwe. Ikindi cya kabiri ndashima Imana kuko yabanye natwe nkuko mwari mubizi, cyangwa se twari turategura ibirori. Imana ijyana natwe itugeza mu Rwanda amahoro, tugerayo amahoro. Nabo twari twajyanye Sister Josiane n'ababyeyi ndetse na Sonzo. Ndashima Imana kuko yajyanye natwe, abari urugendo rurerure, ariko Imana yajyanye natwe itugezayo amahoro. Imana ishimwe. Ikindi kandi ndashima Imana kuko yadukoreye ubukwe bwiza. Hano muri Sunrise twari dufite mama kwe turi abantu 3, kandi twese mu mezi amwe, niko nabivuga. Ntaravuga icyo kintu, mu by'ukuri ku mukristo ijambo watuye rijya riba, ururimi rurarema, kwatura neza ni byiza. Twimukira hano muri BC muri 2024, twageze hano ariko hakajya havuga ijambo rivuga ngo muri BC ngo nta makwa haba, ngo nta abantu bose bari bamaze imyaka 5 kuzamuka ngo ntago barashyingira. Hanyuma maze kumva iryo jambo nyine numva ntirinshimishije, ariko mu gusenga uko twagendaga dusenga turi kumwe n'abandi twese, njye mfite ijambo natuye, naravuze ati Imana, muri iyi BC nkeneye kuba umukobwa wa mbere nkazabimburira abandi bose amakwe. Iryo jambo na uko nasengaga buri gihe, uko nasengeraga ubukwe, uko nasengeraga urugo, uko nasengeraga n'abandi, naravuga ati Imana, nkeneye kuba uwa mbere nkazabimburira abandi bose amakwe muri iyi BC. Birangiye bitinze, abantu bamwe bagenda bakora amaproposal nyine, ariko ntibasohora ama save the date. Habaye muri uyu mwaka ninjye wabaye uwa mbere gusohora save the date.
twahise duhuriza hamwe na Mukunda itariki imwe, ariko nitwe ba mbere twahise dufungurira abandi, nimba ariko nabyita. Icyo kintu ndagishimira Imana, nkibutse mu kanya kandi nticyari kiri mu byo nari nanditse. Ndashima Imana kuko yadukoreye ubukwe, kandi dukorera ubukwe bwiza. Imana yadukoreye ubukwe bwiza. Abatari bahari ntimwobyumva, ariko ndabizi kuko mwarabibonye. Imana yaduhaye ubukwe bwiza cyane. Ndashima Imana, ntaragera ku bindi, ndashima Imana kubw'abantu twajyanye. Ndashimira Sister Josiane, ndashimira mama, ndashimira papa, ndashimira na Brother Sonzo. Mu by'ukuri numvaga byari byiza kuko abantu bose nyine bazahaba, cyangwa se byibuze nka pasiteri umwe tukajana. Numvaga ari nka byiza cyane, ariko sinigeze numva kuko hari ikibazo kubera impamvu nyine zino. Ariko aba bantu bakoze umurimo utangaje, nubwo ari ababyeyi, nubwo ari abavandimwe, ariko basize ibintu byinshi bagakwiriye gukora ukwezi kose. Babana nanjye, bamba hafi. Imana ibahereza umugisha. Ikindi kandi ndashimira Imana yampaye umugabo mwiza. Imana yampaye umugabo mwiza, umugabo w'umukristo, umugabo ukunda Imana, utagira amahimba cyangwa uburyarya. Mbivuze gutyo nyine, ariko Imana niyo ibizi. Ndashima Imana kuko yampaye umugabo mwiza, Imana ikampa umuryango mwiza. Imana yampaye mabukwe mwiza na data bukwe n'abavandimwe bose beza bankunda, nanjye nkunda cyane. Imana ibahereza umugisha aho bari. Ndabizi bamwe turateranye hano nubwo batari kugaragara, ariko turi kumwe. Imana ibaha umugisha. Ikindi kandi ndashimira itorero Sunrise, katwikubitira amashi twese. Ndashimira itorero, abashumba, abamama, abaririmbyi. Mwarakoze cyane kudushyigikira, kudusengera, kutuba hafi, kutugira inama. Imana ibahereza umugisha. Ikindi kandi ndashimira marene wanjye, ni mukuru wanjye, niwe nkurikira, ariko ni marene mwiza. N'abandi bagifite amakwe, mbifurije kugira marene nk'uwambereye marene. Ndamushimira aho ari n'umuryango wiwe bofu. Imana ibagirire neza. Yakoze ibintu byinshi by'indashyikirwa, nubwo ari umuvandimwe. Si umuvandimwe wese wabikora, ariko Imana yamuhaye umutima wagutse. Imana imuheza umugisha ahari. Ikindi kandi ndashimira Trezor Ndaruhutse, ntabwo yaje guterana, ariko aho ari ndabizi kuko ari bunyumve. Ndamushimiye Trezor na Rujogoti, nibo bantu igihe twakoze groupe y'ubukwe, ariko tuza guhuriramo abantu benshi, ariko Trezor niwe warimo urakira amafaranga aturutse hano muri Canada hose. Ndamushimiye ahari, ni intwari. Imana imuhereza umugisha. Ndashima Imana kuko Rujogoti Imana yamucira inzira agasanga umuryango wiwe. Twarabisengeye, yaransezeye ndiriya, ndavuga ati nuko nyine, kubera ko tutari kumwe, kubera ko twabisengeye. Imana ishimwe. Yesu ashimwe. Ndatinze ariko munyihangane, ndasoje. Icyanyuma ni ukuvuga ngo nta wakoreye Imana mu kuri no mu mwuka, cyangwa wayikiranukiye ngo akorwe n'isoni. Niba warakijijwe uri umukristo, ujye wizera icyo Imana yasezeranyije ku buzima bwawe. Nubwo uhoza imiraba, nubwo uhoza amagambo, nubwo uhoza ibintu bica intege, icyo Imana yagusezeranyije cyose izakikugezaho. Izakunyuza mu misozi, ikunyuze mu bikomeye, ariko izakikugezaho. Ndashima Imana kuko yatugiriye neza, yampaye umuryango mwiza. Imana ihabwa icyubahiro. Murakoze, byari byiza kuko turirimba, ariko tuzoririmba turi hano. Ijambo pasiteri yavuze ni byiza kuko ndi hano njyenyine, ariko nk'uko yabyatuye nk'umushumba, hari uko tuzaba tumeze mu minsi iri imbere. Imana izaca inzira, turabyizeye. Espagi ihagaze. Adonai Shama Shama Elohim
Shama. Elohim Adonai. Shama. Shama. Elohim Adonai. Shama. Tulimbane namwe.
Yeah.